Reka nongere ngo ikaze ukurikiye Davis Entertainment. Reka kumbwire ngo komeza ugira ibihe byiza aho waba uherereye hose, haba mu Rwanda cyangwa se hanze yarwo. Turagatse n'amakuru yacu n'amakuru y'imyidagaduro tugenda tubagezaho buri uko bukeye nuko bwije. Reka rero amakuru yacu tuyahere kuri inkuru ivuga ko Bruce Melody na Shaggy bacanye umucyo mu kiganiro bagiriye kuri Good Morning America. Bruce Melody yanejejwe no kugaragara mu kiganiro Good Morning America cyiswe GMA cya televiziyo ya ABC News, kiri mu biganiro bya mu gitondo bikunzwe cyane muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Uyu muhanzi rero wari kumwe na Shaggy mbere yuko ataramira abari bakurikiye iki kiganiro, babanje kuganiriza nyine ku ndirimbo bakoranye bise When She Is Around, imwe tuzi nka afunga macho. Bruce Melody rero wari ufite akanyamuneza ku maso, yavuze ko yishimiye kugaragara muri Good Morning America ku nshuro ye ya mbere nk'umuhanzi uvuye hano mu gihugu cy'u Rwanda. Ati kuva i Kigali mu Rwanda ndumva binejeje cyane kuba ndi hano, ati ndishimye cyane, mfite amatsiko yo kubataramira. Uyu muhanzi rero wari wishimiwe n'abari bakurikiye iki kiganiro live muri studio za ABC News, bamukomeye amashyi menshi cyane. Yabajijwe rero uko yiyumva nyuma yo gukorana indirimbo na Shaggy, maze asubiza agira ati gukorana na Shaggy byambereye umugisha, byahaye umugisha umuziki wanjye. Atubongiye kuririmbana nawe hano, buri kimwe rero cyose kimeze neza. Ati ndanezerewe cyane. Shaggy rero nawe yavuze ko yari kumva iyi ndirimbo yumva ameze neza cyane. Ati iyi ndirimbo iranshimisha buri gihe iyo nyumvise, ati ndamwenyura. Bruce Melody yakoze akazi gakomeye cyane, ati n'ijwi rye ubwaryo ryakoze ikintu cyiza cyane. Aba bahanzi rero baherutse guhurira mu bitaramo bya iHeart Radio Jingle Ball Tour byabereye mu mujyi wa Miami na Dallas, binyuze ku mbuga nkoranyambaga za Good Morning America, GMA na ABC News. Hanyujweho amashusho y'uko Bruce Melody na Shaggy bitwaye muri iki gitaramo cyabereye muri studio za ABC News. Abo bahanzi rero bageze muri studio mu nyubako ikorerwamo iki kiganiro GMA saa 10 z'igitondo, binjira mu cyumba bari bateguriwe bagombaga kwifashisha bitegura gutaramira abakunzi ba muzika n'abakurikiye iki kiganiro kiri mu bikunzwe hariya muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Good Morning America rero ni kimwe mu biganiro bikurikirwa na benshi muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, kigaruka ku makuru ya politike muri Amerika no hanze yayo. Ibiganiro n'abantu rero batandukanye barimo n'ibyamamare mu ruganda rw'imyidagaduro ku isi. Bruce Melody aherutse gutangaza ko kugaragara muri iki kiganiro ari amahirwe akomeye kuri we yo kumenyekanisha umuziki we n'u Rwanda muri rusange. ABC News rero yatangiye mu 1945 n'ikigo cy'itangazamakuru kiri mu mujyi wa New York, kiri mu biganza bya ABC American Broadcasting Company ya Disney Entertainment Division. Reka amakuru yacu turakomereze kuri inkuru ivuga uko Davis D yatwaye umukunzi w'abandi. Umuhanzi rero uri mu bakomeye ikishaka Davis wamamaye mu ndirimbo zinyuranye cyane cyane Biryogo, yatangaje ko yamaze kwegukana umukobwa wari usanzwe ari umukunzi w'undi musore. Ni nyuma y'uko rero amubonye umutima we ugatwarwa. Uyu muhanzi rero werutse gushyira hanze amashusho y'indirimbo yise My Dreams yakoranye na Melissa. Amaze iminsi agaragaza amafoto y'inkumi bahuje urugwiro ariko atagaragara neza mu maso, akavuga ko rero yageze ku ntego ye nyuma y'igihe kinini amushakisha. Bamwe rero mu bitanga ibitekerezo ku mbuga nkoranyambaga ze bagaragaza ko ari umwami w'abagore koko, ngo kuko yabanje kwandika ababwira ko hari umukobwa yabonye agahita amukunda kandi yifuza gukora ibishoboka byose akamugeraho. Mu kiganiro rero yagiranye n'itangazamakuru, Davis D yavuze ko hashize nyine igihe abonye uyu mukobwa wari uri kumwe n'umukunzi we, aramukunda ndetse yumva yakora uko ashoboye bakamenyana byisumbuyeho. Avuga ko rero kuva ubwo yatangiye urugendo rwo kumushakisha yifashishije inshuti ze zaho bari kuri hoteli, ndetse uwamufashije
atabashije kumugeraho yaramuhembye ati uyu mukobwa rero namubonye ubwo nari mparitse ahantu ndamubona ariko ntabwo nabashije kugira amahirwe kuko nabonaga ahuze n'undi musore ariko ngerageza kumushakisha ndabitangaza. Davis D rero avuga ko akimara guhura n'uyu mukobwa yasanze ari umufana we ukomeye cyane ati ngayo nguko nuko twahuye ati ko ndi mbona yarankunze nkuko nanjye namukunze nkuko rero nanjye nabishyize hanze aranambwira ati narabibonye nuko nakwandikiye ariko ntiwigeze ubibona kuri Instagram nuko nguko rero twabonanye. Uyu muhanzi rero avuga ko mu busanzwe akunda umukobwa bitewe n'uburyo amubonye biri mu mpamvu ze rero za mbere zatumye nyuma yumva agomba gushakisha uyu mukobwa. Akomeza agira ati rero nabonye ari umukobwa mwiza nicyo kintu cyonyine nta kindi cyatumye numva namushakisha. Davis D rero avuga ko yananiwe kwihanganira ubwiza bw'uyu mukobwa bituma yumva yakora igishoboka cyose kugira ngo amugereho ati ubwiza bwe rero bwarananiye kubwihanganira sinababeshya kandi sinababeshya mw'abanyarwanda mwe. Asobanura ko rero atitaye ku kuba uyu mukobwa yari afite umusore bakundana icyo yakoze yateye intambwe avugisha uyu mukobwa kisanga bakundanye ati ibyo mukunzi we bari kumwe n'uburyo yamuretse ati yo ni inkuru itarandebaga nkuko nabivugaga ntitaye kuwo bari kumwe. Niba rero uri umuntu ufite inkuru z'urwibutso kuri uyu mukobwa ubwo yari kumugumana ubwo rero niba ataramugumanye bishoboka ko aribwo bari bagitangira gukundana kuri urwo ruhande rero ntacyo nabona bivugaho. Davis D rero mu bihe bitandukanye yavuzwe mu nkuru zitandukanye n'abakobwa rimwe akabyemera ubundi akabihakana. Kuri inshuro rero yumvikanisha ko yamaze gutera intambwe idasubira inyuma yinjira mu rukundo n'umukobwa yitezeho byinshi. Muri 2023 rero uyu musore yakoze ibitaramo byageze mu bihugu bitandukanye byo ku isi kandi agaragaza ko no muri uyu mwaka wa 2024 ashaka gutaramira no mu bindi bihugu no gukora indirimbo ziri ku rwego mpuzamahanga. Reka amakuru yacu nanone tute kuyahagarikira ahangaha ahubwo tuyakomereze kuri inkuru ivuga ko Knowless yatanze umukoro waganisha abahanzi ku iterambere. Butera Knowless rero yasabye Minisiteri y'Urubyiruko n'Iterambere ry'Ubuhanzi kubakorera ubuvugizi kugira ngo uruganda rw'umuziki rushakirwe abashoramari binajyanye rero no kugabanyirizwa imisoro ku bikoresho bimwe na bimwe no kongera imbaraga mu bikorwa remezo by'umuziki. Uyu muhanzikazi rero umaze imyaka 14 mu muziki ubwo yari mu kiganiro Sunday Night cya Isango Star yashimiye igihugu cyatekereje ku iterambere ry'ubuhanzi avuga ko rero bikomeje kubatera ishema ndetse no kwerekana ko abahanzi nabo bitaweho. Knowless rero yakomeje avuga ko hari bimwe ubona byakomeza kwitabwaho kugira ngo abahanzi bakomeze kugira ku iterambere biruseho. Ati niba rero umuhanzi akora ari wenyine akaba yateza imbere ni icyerekana ko habonetse ubushobozi gisumbuyeho yatanga umusaruro wikubye uwo nabonye ndumwe. Rero hakenewe ubuvugizi ku bashoramari yaba abaza mu gihugu n'abari imbere. Yongeye hati rero buriya iyo tugiye gukorera amashusho hanze y'u Rwanda suko baturusha ibintu nyaburanga byiza atabwo ikintu cya mbere cye tujyana ni ibyuma bakoresha ntabwo rero dufite ibyo bikoresho bihagije dukeneye ababikoresha barahari ariko ntabyo bafite kubera ko kubizana usanga bihenze bigatuma dutega indege tukajya kubishakira ahandi rimwe na rimwe rero bigatuma ukorerayo kugira ngo byihute cyangwa se ikiguzi kigabanyukeho. Uyu Knowless rero yakomeje avuga ko nkuko hari ibindi bikoresho nkenerwa nko mu ikoranabuhanga ubuhinzi bijya bigabanyirizwa cyangwa se bigakurirwaho imisoro usanga no mu rwego rwo gufasha mu iterambere ry'umuhanzi nabo bafashwa muri uwo mujyo kuko ari uruganda rukiyubaka. Ati hari ibyakozwe kandi turashima cyane kuba dufite Beka Arena byahinduye byinshi ku muziki wacu ariko hakenewe n'izindi nyubako ahantu hatandukanye no mu ntara kuko usanga akenshi bajya mu mahoteli bakabahenda cyangwa se ugasanga mwahahuriye nyine muri abahanzi barenze umwe kandi muhakeneye. Uyu muhanzikazi rero ari gutunganya album ye ya 6 yemeza ko rero
uyu muhanzikazi ari gutunganya alubumu ya gatandatu yemeza ko ubuhanzi buramutse buhawe imbaraga bwatanga umusanzu ukomeye mu iterambere ry'igihugu. Butera Knowless rero yasezeranije iyi minisiteri ko abahanzi bazayitaba aho ibakeneye bakungurana ibitekerezo ku kurushaho guteza imbere uruganda. Andi makuru rero wamenya ari kuvugwa mu myidagaduro nuko umuryango wa Jose Chameleone urimo gutabariza nyine umuvandimwe we umeze nabi. Uyu muryango wa Jose Chameleone rero uratabaza abantu bose kubaha inkunga y'amasengesho y'umuvandimwe we nyine ubuzima bumereye nabi cyane. Reka ngushimira abanye natwe muri aya makuru y'uyu munsi, nkwibutsa ko iyi ari Davis Entertainment ari bwo mbere dusuye. Ushobora gukanda subscribe kugira ngo tujye tubana mu makuru ajya atandukanye tugenda tubagezaho uko bukeye nuko bwije. Turabakunda cyane.